Welcome, ladies and gentlemen, ArtRwanda Ubuhanzi Grand Finale. Oh yes, we must ramenya ninde uri bwegukane ArtRwanda Ubuhanzi muri category zigiye zitandukanye hanyuma na projet eshatu ziri bwegukane amafaranga my friend yo kugira ngo biteze imbere. Nyuma yo kuzenguruka intara zose z'igihugu hashakishwa urubyiruko rufite impano zihebuje, uyu munsi Kigali hagiye kubera irushanwa rya nyuma aho turi bubone abanyempano bahize abandi muri iri rushanwa rya ArtRwanda Ubuhanzi. Kubatarabashije gukurikira amarushanwa ya ArtRwanda Ubuhanzi, ni umushinga ugizwe n'irushanwa rigamije kugaragaza no gushyigikira urubyiruko rw'abanyarwanda bafite impano zibarizwa mu cyiciro cy'uruganda ndangamuco Creative Arts Industry. Abahanzi bitabiriye irushanwa bafite impano mu byiciro by'ubuhanzi bitandatu birimo ubugeni, indirimbo n'imbyino, imideri, ikinamico n'urwenya, filimi no gufata amafoto ndetse n'impano mu busizi n'ubuvanganzo. Abahize abandi muri iri rushanwa bazafashwa kubyaza impano zabo musaruro bibafashe guhanga imirimo no kwiteza imbere. Nyuma yo gutangizwa ku uyu mushinga mu mujyi wa Kigali, intara y'Uburasirazuba niyo yabwimburiye abandi mu rugendo rwa ArtRwanda 2018. Mu karere ka Kayonza, urubyiruko rwerekanye impano, abanyuza akanama nkemurampaka bagahabwa yego zibemerera gukomeza mu cyiciro gikurikiyeho cy'irushanwa. Byari ibyishimo bihebuje kubakomeje ndetse n'umwanya wo kwitekerezaho kubatabashije gukomeza. Hakurikiye intara y'Amajyaruguru mu karere ka Musanze. Muri aka gace gakungahaye ku bukerarugendo, urubyiruko rwaho rwagaragaje ubuhanga mu mpano zitandukanye bishimirwa cyane n'akanama nkemurampaka. Ukuri nako kandi byari bimeze mu ntara y'Uburengerazuba, aho urubyiruko rwari rwahuriye mu karere ka Rubavu. Hakurikiye intara y'Amajyepfo ku gicumbi cy'uburezi n'umuco. Ni nako kandi amarushanwa nk'aya yari ari kubera Rusizi mu ntara y'Uburengerazuba. Amarushanwa y'ibanze ya ArtRwanda yashorejwe mu mujyi wa Kigali. Nk'abanyamujyi bagaragaje ubuhanga budasanzwe mu ruganda ndangamuco ndetse bitabira ari benshi kurusha handi amarushanwa yabereye. Amarushanwa y'ibanze yashojwe yitabiriwe n'urubyiruko rugera ku 2400. Ababashije gukomeza mu cyiciro gikurikiyeho ni 587. Aba bahise bategura ibihangano byabo bitegura kurushanwa ku rwego rw'igihugu. Tariki ya 13 n'iya 15 kwakira 2018 kuri Hotel Senetra ikabuga mu mujyi wa Kigali, abanyempano 587 barimo 82 mu bugeni, 296 mu mbyino n'indirimbo, 19 mu mideri, 62 mu ikinamico n'urwenya, 39 muri filimi no gufata amafoto ndetse na 89 mu busizi n'ubuvanganzo. Aba nibo bahuye n'abagize akanama nkemurampaka. Kuri iyi nshuro buri cyiciro cy'uruganda ndangamuco cyari gifite akanama nkemurampaka kihariye. Abanyempano 70 nibo banyuza abagize akanama nkemurampaka. Bitandukanye n'uko byari biteguye, icyiciro cy'imbyino n'indirimbo cyagize ubwitabire buri hejuru cyane kandi benshi muri bo ari abahanga cyane, bituma icyo cyiciro gihagararirwa n'abanyempano 20. Nyuma y'iki cyiciro hari hatawe umwiherero w'abanyempano bahize abandi ku rwego rw'igihugu. Ku itariki ya 3 Ukuboza nibwo bageze kuri Senetra Hotel i Kigali bitabiriye umwiherero. Nyuma yo kwakirwa no guhabwa ibyangombwa byose, bahise bajya gutemberezwa mu ngoro ndangamateka aho bigishijwe amateka yaranze u Rwanda, by'umwihariko amateka y'urugamba rwo guhagarika Jenoside yakorewe Abatutsi muri Mata 1994. Nyuma yaho abanyempano bahawe ibiganiro ku muco n'amateka, cyane cyane ku ndangagaciro nyazo zikwiye kuranga umuhanzi u Rwanda rwifuza. Mu gihe kingana n'icyumweru, abanyempano bahuye n'abahanga mu cyiciro cy'uruganda ndangamuco babafasha kunoza imishinga yabo bitegura umunsi nyirizina ArtRwanda Ubuhanzi Grand Finale ahagomba kugaragarira abahiga abandi mu gihugu hose. Uretse kunoza ibihangano byabo no kwiyungura ubumenyi bushya, aba banyempano banaremwemo amatsinda hakurikijwe ibyiciro by'ubuhanzi, bigishwa ibijyanye no kwihangira imirimo ndetse n'uburyo impano zabo zishobora kubyara imishinga yabateza imbere, bagashobora no gutanga akazi ku bandi. Abanyempano bose babukereye bambariye kwerekana ubuhanga bwabo mu bugeni, indirimbo n'imbyino, imideri, ikinamico n'urwenya, filimi no gufata amafoto ndetse n'ubusizi n'ubuvanganzo. Kuri Kigali Convention Center niho ibi birori bidasanzwe byateguriwe. Abitabiriye ibi birori barabasha no gusura imurika ry'imideri, amafoto ndetse n'ibihangano bikoranye ubuhanga by'abanyabugeni bitabiriye irushanwa. Kuri finali ya ArtRwanda Ubuhanzi, akanama nkemurampaka kagizwe na Mazimpaka Jones Kennedy, inzobere muri filimi akaba n'umukinnyi wazo, Radisilas Ngendahimana umwanditsi akaba n'umuyobozi wa Larga, Murigange Jack uzwi nka Mighty Popo umuyobozi w'ishuri rya muzika rya Nyundo Imuhanga, Linda Mukangoga washinze inzu y'imideri Hot Basso, Gayer Ruboneka
umwe mu bashinze inzu itunganya amafoto Irum Creative Studio ndetse na Pascal Bushayija umunyabugeni. Abanyempano umwe kuri umwe bari yereka kanama nkemurampaka bagaragaza ubuhanga bwabo. Mu baje gushyigikira aba banyempano harimo na nyakubahwa Madame Jeannette Kagame umuyobozi mukuru wa Imbuto Foundation. Abanyempano benshi bagiye batandukanye baje mu turere dutandukanye twagiye Kayonza tujya Huye Musanze Rubavu Rusizi ndetse na Kigali. Now uyu munsi turamenya ninde rugagukane ArtRwanda ya 2018. Reka tugereyo turebe. This is an amazing act that most of you have never seen. I haven't. Me too. Well, I have. I was there in the audition, but you guys haven't. So, ladies and gentlemen, the first instrumental is coming on stage. It's going to be Hirwa Alpha Blaze, and then Nahemi Gashumba, and then Maniragaba Yves Bertin. So join us in welcoming them to the stage. Let's make them feel like they are superstars already. Thank you. Gentlemen, give it up for Kashumba Nehemi. Music. He was making the beats on the phone. Live on his telephone, okay? Ribo boy.
no kujya iyo nzo kumenya gufata icyemezo simba narahuye n'ibi byose ariko nareba uburyo ibumoso nkaburahongana nta n'uwamfashe akoze n'uwamfashe yamfashe turi babiri koko Yewe nakuze nzi ko ukuntu numva amateka ng'abanyarwanda kera bigiraga munsi y'ibiti. Iyo mbyumvishe gutyo bivuze ngo iyo wasibiraga cyakumiragaho kikongera kigashisha wicaye munsi yacyo. Ariko ubu ngubu ikintu ikibazo cyo twarabyuriye ntabwo tukigira munsi y'ibiti kuko twarabyuriye. Ndabizi mwese muri aha ngaha mwize amashami atandukanye. Amashami abahehe. Iyo tuza kwiga amashami koko njye nari kwiga ishami rya avoka kuko nari kwita mbuma avoka. Njye narangije kwiga kera muri za 2017 ariko narangije kwiga nzi ko nzaba minisitiri kuko muri minisitiri zo mu Rwanda ari minisitiri ntajya numva kandi nta minisitiri igira minispoke igira minisita wayo minikofine minisante za mini zose njye nasabaga ko muzantore ndashaka kuba minisita wa minibisi nta minisita wazo ndumva urubyiruko abakobwa bari hano buri gihe numva ngo babateye amada bakira abana ariko ubu bishuko bibashuka harimo n'amazina abagabo babita kandi ari amazina njye rwose ntabwo yanshukisha nubwo ndi umuhungu ugasanga umukobwa afite imyaka 16-18 bakamwita bebe akishima ariko umwisa umwana mwaserera ariko reka nkubwire ari amazina abagabo babeshya beshya sheri shushu bote buniki uzi ko babitiye rimwe mwavamo inzu z'ubucuruzi akakwita bu umunsi aje akakwita sheri yakwitira rimwe akakwita busheri njye papa ni pasiteri ajya abwiriza ngo nitugera mu ijuru tuzarya amatunda ariko iyo ndi gusoma bibiliya nsanga amatunda ariyo yatumye adamu na eva bava mu ijuru bivuze ngo natwe nta minsi dufiteyo tuzahita tugaruka ariko amatunda arimo ibanga kuko iyo ndimo ndabaza amakuru babohora igihugu hari ijambo bakoreshaga ngo amatunda yiko kuki batavuze ngo myumbati yiko mbere amatunda arimo ibanga kubera ko amatunda iyo yateye hano usanga umuturanyi ku nzu ya kane ari gusarura amatunda atigeze atera ahita akora umurongo niyo mpamvu bayatereye ka gitumba akora umurongo abantu b'i Rusizi barasarura ayo ni amatunda njye nkunda u Rwanda cyane kuko u Rwanda ikintu rukundira buri kintu cyose kigira icyangombwa icyangombwa cy'uko uri ingaragu icy'uko washatse icy'uko ujya uhaha ukishyura n'icyangombwa cy'uko ufite ibyangombwa ko mituweli basigaye bayirebera ku ndangamuntu ariko hari icyangombwa cyancanze ejo bundi nagiye ku murenge Executive arambaza ngo merci ufite icyangombwa cy'amavuko nanjye ndamubaza ati se bayobozi muri gushidikanya ko ntaravuka ariko ndebye nsanga ku meza yari certificate z'abantu bapfuye mpita nibaza certificate z'abantu barangije ingando ko bazibaha iz'abarangije kaminuza bakazibaha iz'abapfuye bazazibaha ryari ariko nk'umwana wa pasteur nahise nsanga bazaziba ku munsi w'imperuka inzego z'umutekano n'abadaso bazamanuka mu baturage batanga amatangazo itangazo buri muntu n'umurenge apfiremo ntajya gufata seritifika ye buri muntu n'umurenge apfiremo ntajya gufata seritifika ye murakoze cyane amashimwe cyane kuri ngarutse merci amazing nasoni ngo inkuru zanjye mwarazirambiwe mujye mundeka mvuge wenda nanjye naruhuka kuko kenshi umuntu avuga ibimurimo kenshi niko umutima ugenda uruhuka yego ndamwibuka nubwo namukuye makuze ubu umwana wanjye abamaze kugira nk'imyaka 4 icyo gihe
bizashira ryari? Ni ryari ibintu bizashira? Guhora mubonaza. Guhora mubonaza mu nzozi zanjye. Guhora mubona aho ngiye hose. Yego nakoze icyaha ndabyemera. Yego nakoze icyaha ndabyemera. Ariko nanjye nta kuntu nari kumubyara. Nari kumubyara nkamubwira ko ari nde. Nari kumubyara nkamubwira ko se ari nde. Nari kumubyara nkamubwira ko dupfana iki. Nari kumubyara nkamubwira ko. Ubuze uko mubona gutya, mubona mfite ubushobozi bwo gutunga umwana. None se ari gukurira mu buzima bubi. None se nzabigenza ute? Nzabigenza ute ko buri gihe mbivuga ariko ntibinshiremo? Nzabigenza ute ko buri gihe mbivuga ariko nkamubona? Oh my God, ndishimye cyane. Ndishimye cyane ku buryo ndashobora kubyumva. Ndishimye cyane. Ndishimye cyane kubera ko ngiye kuvuga ibintu ntuzi n'isi yinjira mu mutima byanesheje umutwe. Ni ibiki bikubabaje umutima utigeze umbwira Gorizo kandi uzi ko ndi papa wawe? Oya cyenda. Uri papa wanjye se? Muzi ko kuva neza ko ntari nawe mama Gorizo? Mama wanjye yagiye he? Mama wawe. Waramwirukanye? Oya, ntabwo nigeze mwirukana. Waramwirukanye. Ese ubwo nakwirukana mama wa Gorizo ngo bimarire iki? Waramwirukanye kugira ngo ugire n'ukuntu wongere ko uhamagara utwana tw'udukobwa dutoya tw'imyaka 15. Jewe? Oye nyine. Urambeshyera. Ntabwo njya kumva nijoro se. Nijoro ndamubaza kuri telefone no guhamagara ngo arashe ari. Wowe irote ngo ayiraziye ngo Gorizo ibintu arimo aravuga arambeshyera. Ntabwo nkubeshyera. Urambeshya. Ntabwo wumva uburemere bw'ibintu uri kuvugana imbere y'abantu bangana gutya. Oya reka mbivuge. Genza gukuri. Reka dukore kompetisiyo. Twaje muri kompetisiyo hanyuma ibintu birangire si byo? Hazemo na disipurine hanyuma ibindi bikomeza. Genda. Genda bivuga byose. Nukomeza kunsebya. Ndagushyira hariya mu ipaki. Mu ipaki? Hariya mu ipaki ndagushyiramo. Mbese ubundi navuga navuga. Uranshyiramo byanze bikunze. Reka dutangire ibyo twateguye. Ntabwo nceceka, ngewe ntabwo nkunda ukuntu uri guturasa mu twana tw'udukobwa tw'imyaka 16, 17 udutera inda. Njyewe? I'm sorry. Subiramo hano. Wanditse ariko? Jyamo. Reka. Jyamo hano. Turage. Njyiramo hano. Reka yeha. Jyamo. Hasoni. Hari ukatagira disipurine? Oya urabeshya yewe. Iki se? Cyanze bikunze ingaruka zigikora zizakugeraho. Iyo kirageze ngo tuvugishe ukuri. Uvugishe ukuri se kuri iki? Uvugishe ukuri wowe wese w'ijisho rya mugenzi we. Dukumire icyaha kitaraho. Ahandi hose mubyumvireho. Mubyumvireho se ibiki? Ndagukura no kuri stage. Icyo mvuga nakivuze, shuka njyewe ni cyangororera, icyo mvuga nakivuze, wabyumvise. Reka tugende. Reka. Merci beaucoup. Thank you, Passion. Icyariho cy'ingenzi cyamamare kigenzi cyuzurizo kimanzi cyomoro cy'abakunzi inganzo yo mu bahanzi. Nubwo ndagakara ku maso, ndakazungu ku mutima. Iyo urukara ruhuye n'agaseko, ikibi kirashakwa kikabura. Reka mbabwire uko nariraye. Nari umusore uyu waka cyane, igisore cyiza cy'ikibigango. Nari kaganga ko mu Ruganda gakara kanjye gahora kayaga agakweto gahora kaka nakwireba ntaho rwose. Rimwe ngo ndambagira umuhanda mbona umukobwa mwiza cyane. Ndagamba ndakwebye nk'imbego ngihe ngo tujyane. Andeba icyoroshye biratinda nyitiye ijisho ntikabaye. Inzobe yakubwo turajyana ibiganiro biburugwiro. Bucya mu gitondo ati naratwise. Mera ko nkebaguzwa busambo ntiwashigende igisi yanjye akimubyara mbona ni njyewe amatwi amaso ntiturahwanye igikara nyacyo ni nibyaye we
meranga kajizimburi yonkwirwa nijwi ribabaye nti nuwanje kigiri panta rimwe rukumbe mama yanguriye ingweto nkejo mbambaye umwana ufite undi mwana musore nkunda icyuryuri imenge hatutazagwa imanga nkanje cyuhora urinda umubiri wawe nunanirwa no kwifata nakaga kingirizo gashakwe bari namwe murabe masa amagara yanyu umwe yasese ngo bakubeshye ngo umvura ikeza nawe tinimpa murakoze maze bakuzambiriza ejo heza ndi umuhanzi uhangahanga murabahanga umuhanga wo mu bahanzi ndi ntegereje Emmanuel murakoze cyane kandirimbe ndinda kumirwa mu nkomeza mihigo ishami dushibuka ntirishirwa riduha agaciro nk'abanyarwanda turatabare badatana mbe bahanga n'abahanuzi mbe bahanzi n'abasiguzi mbe mwabeshi b'uru Rwanda muryango mugari w'abanyarwanda ndabatabaje mumbe hafi data wacu fanurutoki akomeje isindwe ridashira akomeje kwanga ko n'amakobwa akomeza ishura kanaminuza dora mukosheje agacupa kuzuye amarwa atagura umunyu ubwo umuhungu ati ndamugabanya zajya mvumbye ukombe ishatse ngeze mu cyuye cyangwa nabireke icupa nakoye ryakwa nundi tubisabira na basenga padri ati imana data na mwana na roho mutagatifu mana data urinda urwanda uruha amahoro ruhe kuramba sheha shuta ati alhamdulillahi rabbil alamin allah mana nkuru y'urwanda uruha amahoro ruhe kuramba umuryango nyarwanda ugume kuramba basi tora ati haleluya bene data urwanda urwanda ugume kuramba umuryango nyarwanda ugira amahoro uwagakunda ati gahorana imana igihugu cyacu gira umuryango urwanya sida tugira amahoro iteka ryose anti Rwanda Imbuto Foundation municipal community use natwe twese first red na president twese tugira tuti amen murakoze cyane ndumwanditsi nkabanandika inkuru z'abana n'iz'abantu bakuru ariko none nkanazikurikiza ibishushanyo nkaba nakora cartoons cyangwa se ibishushanyo mbarankuru inkuru nabateguriye kuri uyu munsi ni inkuru nise indayiwandaruye ni inkuru yibanda cyane ku kunda zitateguwe ahanini zikunze guterwa abana b'abangavu ndetse bikaba ari kimwe mu bibazo bikunze gukurura ubwiyongere bw'abaturage ugasanga burenze ubushobozi bw'igihugu nitwa Rosine nitwa Gwizarozine mfite imyaka 14 nkaba niga mu mwaka w'amashuri nkaba niga mu mwaka wa kabiri w'amashuri yisumbuye nitegura ndetse kwinjira mu mwaka wa gatatu aho nzawurangiza nerekeza mu ishami ry'ubumenyi n'ikoranabuhanga gusa ibyo byose ndabona binyura mu myanya y'intoki mu kanya kangana nako guhumbya ikanzu inkweto amafaranga ya buri gihe yo kugura amandazi na fanta ku ishuri nibyo bimvukije amahirwe y'igihe kirekire nari ntegereje ndababaye kuko data atazabasha kwakira inkuru mama ntazakira inkuru inda nzayerekeza hehe ku myaka 14 ese nzabasha kuyibyara ese hazaza hanjye hageze he nderekeza he mwiti ndayi wandaruye murakoze byuka tuganire nsanzwe mbyuka ku gasusuruko ariko uyu munsi nabuze ibitotsi mpisemo kuzinduka mu museso hatutagenda tutabicoce ibyo imico yawe mbona idahwitse tungu ino twicare tubicoce nkubaze imvano yimpa imvaho kuko ibyo numva bindya ahantu kandi ukwiye kugira icyenga itanga cyawe kikabibanga nabusaho mpera ngo mbivuge ibyo nabwiwe byo kajya ubuse mbyite ko washutswe cyangwa mbyite ko washishwe kuko uratwite mutima uke nuko kuntu ngano koko harya ngo washimye noti sha cyangwa uburyohe bw'iminota ubwo si yo wemera ukifata cyangwa wenda ukagakoresha ko n'agakingirizo karindwi aho kubiciro by'imigani umwana utwita akabipfunwe aho kumurata ukamuhisha n'ukubonye akaguseka ngo ntuzamwitaho uko bikwiye
inama nziza naguha ubonye ubyaya gashika hasi n'ukugendera kuri cyahi cyangwa cyatu kagikemanga n'abagusanga ukabahugura murakoze murakarama arakoze cyane Karin. Yes, and now I know that, you know, our judges have been listening. We've had music, we have had literature, we've had writers and poets. So I know that Ladislas Jendahimana has been listening to that, and also, of course, Mighty Popo. But now we are going to be asking our photography and cinematography judge to keep a lookout, because that is what we're starting right now. Our photographers are starting. Oh, yes, photography and videography. Life may be a blessing, but remember, life is in dark. There are kids who are suffering due to lack of family planning. So let's take care of it just for more smiles. Start with big dreams and make life more worth living. This is prosperity. Sport may be a unification of different people from different countries. And this is union. At the extremities of life, without order, there is nothing. There is no inspiration. There is no beauty. But the problem, we are turning our paradise into darkness. The artist. Twaje tutaziranye none dutashye nk'umuryango. Good morning. My name is Tuza Dulcine, and these are my images. This project is actually a continuation of a project I did before, and this project was on neocolonialism. In the previous project, I discussed neocolonialism regarding the past and also regarding all of Africa. But in this particular project, I looked at the future and the now, and I looked at specifically Rwanda. I specified Rwanda because through my use of imigongo in my images and inspiration from imigongo. When I create my pictures, I like to take it a step further than just the portrait, because I realized that a photograph doesn't just have to be the picture you click and edit. If I have the eye for design, or if I aspire to include design in my work, I can. So my pictures, it's a three-step process. I take the picture, I edit it, and then I add my thoughts to it. And that comes through design. Thank you. Nitwa Kwizera Emmanuel. Aya ni amafoto yanjye ngiye kubereka. Aba ni abangavu batwite. Uwo ku ruhande afite imyaka 15, undi wambaye umupira wegereye inzu y'amabati afite imyaka 16, bose baratwite. Ni ikibazo gihangayikishije muri iki gihe. Izi foto nazifashe mu rwego rwo kwerekana yuko urubyiruko rukwiye kwitabwaho kugira ngo rufashwe, kuko ibibazo bano bana bahura nabyo bituruka mu miryango ahanini. Ko nk'aba bana bombi batubwiye yuko nta nubwo bazi base baba bana batwite. Iyi foto ni foto igaragaza imikino n'imyidagaduro y'urubyiruko rutejwe imbere mu myitozo, gutya amaherezo birangira igihugu kibonye talents kandi bakadusekera no mu rwego mpuzamahanga. Ni kimwe n'iyi ngiyi bifite ubusobanuro bumwe, batangira ari batoya bakora siporo ku mucanga gutya ku mazi, ariko bikarangira bagiye kuduserukira mu bihugu bikomeye bakaba babranding igihugu cyacu. Ingi ni landscape igaragaza igishanga cyo nipfunda mu karere ka Rusiro
nicyayi kigurishwa ku rwego rw'isi yose kandi kigahesha isura nziza igihugu cyacu. Iyi ngiyi nayo ni ibikorwa remezo igihugu cyacu mu myaka 25 yonyine murabona ko kigeza heza. Igihugu cyacu kiramurikiwe. Iyi nayo ni ifoto y'ubucuruzi abaturage biteje imbere, abaturage bibumbiye hamwe mu makoperative. Urabona yuko n'ubucuruzi ni benshi bafite amazu bacururizamo. Byabyarira inyungu ntago bakivumba se ntago bagifumba se amaboko yabo. Nitwa Simbi Ivan, nkaba mfata amafoto agendanye n'ubuzima bwa buri munsi bw'abantu. Ino foto n'abana baseka, ino foto twayigiraho ko twakagize inshuti twakabanye ntacyo twitayeho. Ino foto nayifashe ari umwana uragiye ari mu myaka 5, ibi bintu ntago bikwiye. Uno ni umugore wari uri gucuruza mu isoko, abagore nabo basigaye bihangira imirimo bakagerageza gukora. Ino foto ni ifoto igaragaza abana b'abakobwa bavuye ku ishuri. Kwiga biragora ariko urabikora bikakugirira umumaro. Murakoze. Filme nakoze yitwa Perfection iragaragaza irimwe na rimwe ababyeyi badafata responsabilite yo kugira ngo bazarire abana babo bazakure neza nk'abandi bakagira poor family planning. Ubuzima butugaragarira neza cyangwa nabi bitewe n'uko tubwambitse, aho bamwe babaho bishimye nubwo babangamirwa n'imiterere itandukanye. Gusa si ikibazo kuko hari abatorohewe kubera bababanjirije cyangwa se n'ibyo bahura nabyo. Nitwiragiye. Nyuma yuko data duta na mama tubyara kitaba Imana, tubayeho tubabaye. Isari yasigaye idusumbye, musaza wanjye ajya gusabiriza, turya ari uko yagiye ibintuho, iyo ataronse tukaburara. Uyu mukobwa bari kumwe yavuye mu ishuri bamuteye inda, akaba atunzwe no gusabiriza kugira ngo atunge uwo yibarutse. Gusa muri iyo minsi yose y'agahinda gakomeye, byari bigoye kubona harera Imana musaza wanjye yishimye cyangwa aseka. Gusa iminsi iba myinshi igahimwa n'umwe. Mu munsi wa mbere wa bootcamp twagize ibihe byiza, twagiye gusura mize iri mu nteko ishinga amategeko yerekana abanyarwanda babayeho ubuzima bubi batagira uruhare mu iterambere ry'igihugu cyabo. Nahise ngira inspiration mfata decision yo gukora short film mu mwanya muto twari dufite muri bootcamp, mbikora muri ubu buryo mugiye kubona. Ubuzima tubayemo ubu kera hari ababufataga nk'indoto zabo, dore uko byagenze. Birukanwe mu gihugu bababwira ko u Rwanda rwuzuye. Hashize imyaka 30 irenga bati turatashye. Ubuyobozi bwari bubafite mu nshingano bubabwira ko ntaho bari bafite ho kubashyira. Batangira urugamba ngo babahore u Rwanda rwatutumbagamo ubwicanyi. Urugamba ruratangira, abavuze ko u Rwanda rwuzuye bemera ibiganiro batabishaka. Bigeze hagati bakora akantu nk'uko bari barabivuze, batangira kwica inzira akarengane. Songa y'urugamba aravuga ati nitudatabara barashira. Barabyihutisha biringira ubwenge bwabo kuko umwanzi yari afite ingufu zirenze izabo. Barahatana kugeza bageze ku ntsinzi, ariko babonye ko bafite urundi rugamba rukomeye. Abanyarwanda, filime yanjye yerekeye kuri gahunda za leta zikangurira abanyarwanda kuboneza urubyaro. Rwanda igihugu cyiza, umurage twarazwe n'Imana. Igihugu cyacu ni umurage, njye nawe turi abanyarwanda. Kugikorera, kugikunda, kukirinda tubikore tudasigana, turahinga mu kwacu. Nyumva mushiki wanjye, twageze kuri byinshi dufatanyije,
nakubonyeho ubutore. Egera hino dushaka inzira, dusigasira ibyagezweho, dutegura u Rwanda rw'ejo ruzira amakemwa. Turubaka amashuri, uburezi kuri bose. Turubaka amavuriro, amagara yacu asigasirwe. Turakora ishoramari, umunyarwanda mu iterambere. Ariko se, ayo mashuri arahagije? Ayo mavuriro afite ubushobozi bwo kutwitaho twese? Muri iyi minsi Leta yatekereje ku munyarwanda w'ejo hazaza, maze dusaba kubyara abagendanye n'ubushobozi bwacu hamwe n'ubushobozi bw'igihugu cyacu. Reza nimbyara abana batanu, nawe ukabyara batanu, rya shuri twiganyemo naryo rizasabwa kwakira abana bacu bose. Bivuze ko rizakira inshuro eshanu abo ryakiraga mbere. Tuta ireme ry'uburezi ku bana bacu. Kubivuga binogeye amatwi, ariko kubigeraho biraharanirwa. Kuboneza urubyaro ni inyamwamba yo gutegura umunyarwanda w'ejo. Gute se kandi? Byarabushoboye kuvuza, ariko nanone ab'igihugu kizabonera aho bavurirwa. Byarabushoboye kujyana mu ishuri, ariko bazabona aho biga neza badacucitse. Byarabushoboye kugaburira bijyanye n'ubukungu bwawe, ariko nanone bijyanye n'ubukungu bw'igihugu, kandi bizagufasha kwirinda indi utateganyije. Urumva atari byiza se? Yego, ariko numva ngo biragoye. Kuboneza urubyaro biroroshye, gusa bisaba umutima wihangana n'ubushake. Ibyo biragoye, nashwida. Hari uburyo butandatu bwo kuboneza urubyaro, ugahitamo ubukunogeye kandi ushoboye. Butatu muri bwo ni ubwa kamere, ubundi butatu ni ubwa kizungu. Butatu bwa kamere ni icyemezo ushobora kwifatira bidasabye imisemburo yinjira mu mubiri. Harimo kwifata, kwiyakana no kubara iminsi yawe ku mugore. Naho ubundi butatu bwa kizungu ni ugukoresha agakingirizo, gukoresha ibinini cyangwa inshinge no kwifungisha bya burundu. Ibyo nitubigereho tukabitoza abacu, nta kabuza tuzagira ubuzima bwiza, serivisi zigere kuri bose kandi hose mu gihugu. Rwanda, igihugu cyiza tuzaraga abacu. Murakoze cyane. Njyewe nakoze filime kuri projet yitwa Visit Rwanda. Nkaba nkora animation 2D nkoresheje impapuro. Nshishikariza abantu gusura u Rwanda binyuze mu mupira, ngaragaza ubwiza bw'ingagi, ko abantu baza bakareba ingagi zacu ukuntu ari nziza cyane. Murakoze. Murakoze. Thank you very much. Thank you. That was amazing. How are you guys doing? How are you feeling? How is everything for now? Is it fun? Have we enjoyed the short movies? Have we enjoyed the photographs? Have you chosen your favorite so far? Yes? So we have another category coming up. Once again, we have music. This time we have vocalists. Oh, yes. Stars are brightly shining in this the night of our dear Savior's birth. Long lay the road in sin and error pining till we appear and the world fades well. Rejoices of brand new
bwawe urebe kure boneza urubyaro teganyejo hawe heza rindu buzima bwawe urebe kure boneza urubyaro teganyejo hawe heza Banyarwanda turakuze bihagije tuzi gutandukanya icyatsi n'ururo mbere yo kugira icyo ukora tegura ahazaza hazira ikizinga abana nibyo rwose n'umugisha ariko byarabo bashobora kurera wabasha kubonera buri kimwe cyangombwa mu mikurire yabo mwana witayeho neza kurana ubwenge hakamukoresha akorera igihugu cye hakamukoresha ndetse yiteza imbere bitewe no gukura rerwa neza ubushobozi dufite bujyane n'abo dufite turerera u Rwanda abana banezerewe ku buryo ni bwinshi bwo kuboneza urubyaro gana ikigo nderabuzima wihitiremo niba kwifata byanze koresha agakingirizo mu gihugu turahari waba ari ukwezi wakoresha agapira wanywa ikinini wakoresha urushinge ku buryo ni bwinshi wowe hita mu bwawe twese rinda ubuzima bwawe urebe kure boneza urubyaro uteganyejo hawe heza rinda ubuzima bwawe urebe kure boneza urubyaro uteganyejo hawe heza niba kwifata byanze koresha agakingirizo mu gihugu turahari waba ari ukwezi wakoresha agapfira wanywa ikinini wakoresha urushinge ku buryo ni bwinshi wowe hitamo bwawe murakoze Akazuba karasa Mama garu unabyahiye ninga mwana wanje Mereza ya minga umena rwaruho
nzanira na zanzu zunkiriraho mundaro maze nze mbaza bakuru ritararenga mana y'Rwanda hey amataje namatindi gusaza n'ugusahurwa amataje namatindi gusaza n'ugusahurwa ndahazitera zikera nkabona isi simboni juru ndabona heza ejo hazaza nkabona imiturirwa ikora ku bicu nyereka ruganza ungwanya ibiribanga uwanzanira ryangombe nganyerurire uko zahanzwe mana y'Rwanda hey! Amataje namatindi gusaza n'ugusahurwa amataje namatindi gusaza n'ugusahurwa amataje namatindi gusaza n'ugusahurwa oh yes I'm gonna sing my song called Shine Africa African music is my inspiration, my motivation. The dances and the rhythms brings out the image of Africans. It runs in my veins, my blood. It takes over me and you. So let us spread our music to the world. Shine Africa, Africa shine, my motherland. Wevu za makembe, hai wevu zi chembe Ito chembu wana mgana jara maye Janchi semu bandi mgana rijichibga Janji zumunu tandu kanye na bandi Akundi mitro ya woni jugu chiwe Nonelelo mgana nje vuza makembe mwiza, vuza makembe Wijiriso ni hii ni yokarande Wijiri soni hii ni yokavuchire Hai wevu za makembe Hai wevu zichembe Hai wevu zichembe Vuzichembe tukibjinire tutambe tukiereke mavu zichembe Shine Africa Africa shine my motherland A vocalist A singer and an instrumentalist, Michael Ishimwe. Baby, these lips can't wait to test your skin. Baby, oh no, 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 and this. Wait to see your grin, ooh, baby. Cause just let my love, just let my love adorn you. Yeah, baby. Yeah, yeah. You gotta know, you gotta know. You know that I adore you. Yeah, baby. Hey, yeah. And this feels. We'll always protect ya, lady, hey, yeah. And this mind will never neglect you, yeah, baby, hey, yeah. And this thing try break us down, don't
don't let that affect us. No, baby, cause you just gotta let my love, let my love, let my love put on you, baby. Lady, just adore you. You gotta know, you gotta know that I adore you. Just the baby, don't you ever let on to you different, baby. Oh, where's it done you? You gotta know, you gotta know. So we have seen music, we have seen literature, we have seen photography and cinematography, we have seen drama, and of course we have some more categories to cover. So shortly we will be asking our judges to just step outside and see the exhibition hall where there will be the plastic art and fashion displays.
Welcome back, ladies and gentlemen. We have come to the second and final part of our program today for the grand finale of ArtRwanda Ubuhanzi. Oh, yes. So far, we have seen a few different categories. We've seen some musicians, instrumentalists, vocalists. We've seen actors. We've seen a lot. We have yet to see dancers, so that is coming up in this second part of the program. So we have come to the part of the program where our young artists are going to be pitching their group projects. Each category, the young artists have come together and created a project that is supposed to be showing their entrepreneurship skills, also their investment potential, and they should really be selling. Bakoze imishinga igiye itandukanye. Icyo bari burebereho ese yavamo amafaranga, yatanga akazi. Birashoboka. Hari igihe utekereza gukora ikintu ariko mu by'ukuri ari byiza kubitekereza ariko kubikora bidashoboka. Is it doable? Can it generate some revenue? Mu mwiherero kandi urubyiruko rwigishijwe kwihangira imirimo binyuze mu mpano bafite. Mu matsinda atandatu ajyanye n'icyiciro cy'impano bafite bakoze imishinga itandatu. Iyi mishinga barayerekana imbere y'akanama nkemurampaka ihize iyindi iterwa inkunga. Muri iki cyiciro cy'imishinga akanama nkemurampaka kagizwe na Chantal Munanayire, umuyobozi w'ishami ry'uruganda ndangamuco mu rugaga rw'abikorera PSF. Grace Mugabekazi, umujyanama ministri w'urubyiruko. Emmanuel Nshizirungu, umukozi muri Dot Rwanda. Izina ry'umushinga wacu ryitwa Edutain. Twabonye yuko tuzajya tunyuza ubutumwa bwacu mu bitaramo bitandukanye tuzajya dutegurira mu mahuriro y'urubyiruko ndetse no mu mashuri yisumbuye. Business yacu yitwa Rwanda Fashion Art Center. Twabonye yuko mu Rwanda hari ikibazo cy'ubushomeri. Umushinga wacu ikintu tugiye gukora, tugiye gukemura icyo kibazo cy'ubushomeri kuko byaragaragaye yuko urubyiruko rudafite akazi ruri ku kigereranyo cya 17%. Tukaba tuzanafatanya na Leta y'u Rwanda mu kwagura gahunda ya Made in Rwanda. Turi kategori ya acting and drama. Umushinga wacu tukatwara ukaba ugamije kwigisha urubyiruko umuco n'amateka binyuze mu makinamico n'urwenya. We are here representing the category of cinematography, photography and animation. So by a show of hands, who here watches TV? Anyone like TV? Who listens to the radio on their way to work? Who likes to read the news? Not that many? Okay. That means that in one way or another, you've all been advertised to. So we are Reba Visuals Limited, and we want to do digital branding and storytelling. In other words, we want to start a branding company. Twe turi hano turabagize itsinda ry'abakora iby'ubusizi n'ubuvanganzo, tukaba tugiye kubamurikira umushinga twahisemo. Twahisemo umushinga wo kwandika no kugurisha imfashanyigisho z'abana b'incuke mu mashuri y'incuke. Uyu mushinga twawuhisemo tugendeye ku bibazo twabonye bigaragara kugira ngo dukemure ikibazo cya poor quality of education cyangwa ireme ry'uburezi rijegajega cyangwa riri hasi. Umushinga wacu twawise Bose Art Center, tukaba twarawutekereje kugira ngo tugire ibibazo dukemura muri sosiyete turimo. Harimo ikibazo cy'ibura ry'akazi cyane cyane ku rubyiruko. We are going to allow our judges to deliberate, and of course we're going to move back in to showcasing the
other categories, we have three dancers representing in this category. Buri umwe yakoze imyitozo ku giti cye agiye kutwereka mu minota ibiri ku buryo umuntu ashobora kureba akavuga ngo si ukumenya kubyinira mu kabyiniro gusa gusa none ni impano. Ariko garanyogaho nareza gusica umutima utuje umutima ukeye uboniwe dusangira kuri intango iwacu ni Rwanda we nanga aye u Rwanda rwandihanga niwe aye kanyoke yano Jeffis on the mix. Umuhanzi utazimiriza inzitane bahetiye mu mvugo bita nge nsaho ikano wasaye nitwe ntamwe ntago munzi navuye mahanga nge ndabatinya ariko kandi ngewe nta rwango usibye ko nge ndiba ufite icyaha naje mbibwire mutazagira ngo aho wenda sidaniya indi muzi harimo bavuga ngo na gasimba kutunyugute tune reka ze mbibwire mumenye rero nge nitwe icyaha nkumuka ku cyago nkateri cyangire n'ikibengero ikizere kikaba ikizira turi data rupfaje kungira umutware yahondeze kwicura ubuso ntanga isino yihanze nanga urwanda n'abarutuye nanga bara nabo babyara nanga abayobozi nabo bayobora izina naho nita icyorizo dore basoze barantinya muganga bakampunga ariko nkanga nkitwa ntambuwe naho nsigunye isangira musonga nkamusesereza nkamusigara igisenzegeri mubyara abana mutandeba mugira ngo ngewe ndakina dore iyo nicinca kiri micuko nacitwe nibondo cakira mu kuvuka muzanca mukeye ko ntanga uzacika ku icumu ubundi kwica ndabateguza nkabatera inkuru nk'iy'impongo nkabakushura nkabagira igikanka aho tibaga amata n'ubuki hagasigara aho tima amatungo nitwa ntamuhe nyiri ibisigo bisigaye isasiye batanu bigasanga yitwa sita bampe nanguje n'agahinda ndi umukambwe ukanze iminsi nkaba umukene nyamarukeye nkenyeye inkande kanga inkunguzi ariko shenge ntizibikangwa
nabyaye abana ibitsina byombi mbatoza ibyiza byinshi rwose kuboha ibyibono koza ibyanzi kubyina neza n'ibindi byinshi aho kubyumva bakora ibyabo batagaciro batamashuri none ibyago sinakubwira abakobwa bibona iberaho mu gatuza ritengatenga bakabura ubwenge bakabiba ibirari byo kuba iwanjye biragatabwa ngo nta faranga nta siringi nta kigenda ubwo bagende baba iyo ngiyo hashize iminsi mbone baraje mbona imidigi irimo iradansa igihe gitoya mbona impinja impundu zabo zivemo induru iby'abahungu byo birarenze bigize ingona bashaka ingwize ngo nta mujene ujandajana ubu mayibobo barabushima barakarata bakame bimase yo mu buraya barayagara udukobwa twinshi ndabaratera babuze ishyikizo mbona barosha sabahungu sabakobwa igihe gitoya barasogombwa impinja zabo bataho ngaho abana n'abuzukuru baraburara ndetse na bwaki tugeze ahaga kubyara neza mu gihe gikwiye tudacana intege ngo bamwe bacumbike tudacabiranya ngo bamwe bicwe n'umukeno niyo nsanganyamatsiko twibutse ikizimo kibatse gitsimbura umutsindo ukavuduka kose nyabyo n'utumwe banatuye rumwe bigatsira umwotsi w'umwe ugacumba maze agaco k'ubufatanye kakagusha imvura y'iterambere ubu butumwa shenge ni mu butange ntakomeza guheranwa n'agahinda simubona ko ntahanye ibyishimo murantumikira rwose thank you very much nyuma yo kwandika igitabo nise ukize ubuto arabibagira kivuga ku makimbirane yo mu rugo n'ibibazo aduteza mu muryango nyarwanda nakurikijeho igitabo cyitwa inganzo n'ubuvanganzo ni igitabo ndi kubumbiramo ibijyanye n'ubuvanganzo nyarwanda kubera ko ubuvanganzo buri mu mashuri ibihangano imivugo amakinamico n'ibindi byinshi ni bya kera kandi hari abahanzi benshi tugomba kubikira amateka nongeyeho kandi igitabo cyitwa imboni y'umuhanzi ni igitabo gikangurira abanyarwanda kwitabira ubukerarugendo kubera ko ntagari ubw'abazungu gusa kikabatembereza mu bwiza nyaburanga bw'igihugu cyacu inkuru ngiye kubagezaho ahangaha ni inkuru yanditse neza ni inkuru ntoya yitwa narizize murabona uko yanditse bitewe n'uko abanyarwanda baba ngo nidukunda gusoma iyi wayisomaho waba uri hose wayitwara mu mufuka ni inkuru ngufi ni inkuru rero y'umwana w'umukobwa wakuriye mu cyaro wavutse mu muryango w'abana icumi akaba umwana wa karindwi ariko akaba umwana mwiza afite ikinyabupfura yiga aza guta ishuri ageze mu mashuri yisumbuye mwaka wa kabiri bamushutse ajya mu mijyi gukorera amafaranga ajya mu maraha abona amafaranga arishimisha nyuma bamutera inda bamwanduza na sida kandi uwayimuteye ntabwo yigeze amumenya iyi nkuru yabayeho kubera ko uyu mwana namusanze ku muhanda we yari yicaye munsi y'igiti turaganira mbona ari kurira ambwira ibyamubayeho inkuru ndayandika ndetse yari ari konsa umwana mutoya yari afite mu ntoki nyuma aza kumunsigira arambwira ati nsubiye kwa muganga hari icyo nibagiyeho nsigarana umwana w'uruhinja munsi y'igiti na n'ubu ndacyamufite murakoze Dirimi ya kare garutari mbana umugayo umugambi mwizira ugira yitwa rutizana inamatibu mbati ya makombe ndamutsa zihindura mukarambi rwa mirinde ya nyamete dore ngurura kwa muzeru kinga yanze gusunga n'ikibumbira ikibunda cyaramutse mpamagara rutagwabirayo mu ruhango ikaba rutagwabiza imihiga bacuzi bahanye imirimo zirimo rukabu rwa mpabuka yanka bakabukira ntigende wakoma urwa mu rwari nk'ikaruhata mu nzira yeneye ndinze inzara n'inzigo yayo inzuri ziratengamara ni nayo yambukije guhinga nkigira guhanga mwoka zigira i rwanda mwe mbere utete ruhara mubiri ya rubango ya ruhara mbuga inkwera yikubise mwene migabo imini murangirira mu mubiri mbembe buri rya mu rugangazi mu rugarama rwa kabare na munyagaruta mu rwa makwandi yamanutse yoga inyanja uri ibigogo bitazihandira amaribori zigira abatware zigira abatindi mbe mama kwa rusinsi biranya waragiye hehe naragiye mu bwatsi bwa ruguru mu mpinga yo kwa mushirarungu ndagiye sinamaribori bagita rutinduka n'ishakaka isigaye icumitisha amatwi amahembe ikayahura ku ishyamba yari ayihuriye n'agakecuru umukenyi gakanga imbaraga imbavu zigwa mu ndamenya ashira mu kanwa dore avumbuka nk'inkwavu bukaragirwa nabi imana zahajya imikangara murakoze indirimbo nayanditse biturutse ku nkuru nasangijwe n'inshuti yanjye nayisuzambona
wari warazimye waragurumye igihe nakubonaga ku nshuro ya mbere subira ibuhinzi ndahinga ngo ndibikubisera kandi nirinda ko umuhoro w'igishekeye nkubwiye ko ngukunda unsubiza mu kajwi keza uti ndakwishimira ariko mbabarira nago bindimo nizera ko waramayeri iki gihe nicyo gituma nahwema kukwereka ko ngukunda waba ubu muri jijisha ngo murebe ko tubakunda gusa ibyo wavuze niba ari ukuri nirukuzamo uzambona uzasanga nyigukunda uzasanga nyigukunda nirukuzamo baby nirukuzamo uzambona atararatara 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 uyu ni Sankara Superstars are born today. Amazing artists are still coming. Mire Veneza. Yeah. It's out there. Yeah. Hey, hola, my name's Zilla. Kavogwa is Mamori ArtRwanda Niko Nitawa. Demo Matana Hotani Munhambara Gusasin Hambara and music demo shakabafona. I'm right here and that up on Shakimir. This competition got me dropping so many ideas. Have no idea. Nimpun Hahi Mohira. Changwa Murgwa Mahina non Jerem Hindure gear. I'm nervous, dear, but yes, I have no fear. I want to make this clear, I can't the only rapping here. Cause all the judges, but my body focus. Koranezu hit and hakes, Korana wutahe no pace. Nabjina to, no go to Chiriba to. Because na karambo mana fashion denge hano. Kukuyima no, wama ifiti sano. Nabo waku ya get to cover to zamu mashato. Nga yungu ko, imbuto niru jiru ko. Mfiteku mvudu ko, wagu kuzamu mifuko. It's your time, rise and shine. Let your spirit take you high. Muze muri bench, mano muze kure bench. Bani kubise west, dakora mbona yes. Nimeruka kuja next, tikenyita hana posh. Garuki watch Joe's, rehearsals ngori coast. Nareya kuji coast, te marigwe kumi sauce. Pre-selection, kabuga mori sene trombo. Na wana bose ve mezani, wazuko nzagu kumeza. Mana nkomeza, unhure muba lengeza. Na zangwe no gutsinda fasha, unhura muba sondika. Mbona ndangiza ndahora. Thank you. Thank you very much. Looking out on the morning rain, I used to feel so uninspired. And when I knew I had to face another day, Lord, it made me feel so tired. Before the day I met you, life was unkind. You're the key to my peace of mind. Cause you make me feel, you make me feel, you make me feel like a natural. The trees are green, red grass is too. I see the bloom for me and you, and I think to myself.
yourself. What a wonderful world. As the skies are blue, a cloud of white, the bright breasted day, the dark sacred night, and I think to myself, what a wonderful world. The colors of rainbow, so pretty in the sky, on the soul, on the faces of people going by. I see friends shaking hands, saying how do you do, yeah. I hear saying I love you. Eyes, baby, is crying. Oh my God, I want them glow. They run much more than I never know. And I think to myself, what a wonderful world. What a wonderful, what a wonderful, what a wonderful world. What a world. Murakoze cyane. Hey, njiba nkati imyaka 25. Ndi kuzira cyacu gusambanya umwana. Ariko nimvuga umwana utumva wundi imyaka 2 itatu cyangwa 5 nje yarafite imyaka 17 ariko ngo naho ngo bitandukaniye hajya ngo tuje tubashuka bo nto bajya badushuka njewe narani materi ndi kibamba nuko nje kubona bona umukobwa wuje uburanga nyina mutemba nshushu umukobwa imana yatatse mutanaga nuko anyuraho yambaye akajipo kimbenure ku buryo yari ari kunama nuko kaburebye mu ruhengeri noneho ndagije ndamuhamagara ntiwe muko ni ngwino hano ndavuga nti hoshe kikufa ni marafuko ni ngwino hano muherezi noti y'igihumbi ndamubwira nti njye nuje kunywa icyayi noje urashaka nuko ngusobanurira imibare ntiragara matematike etini mere dora siyanse nuje urajya ngusobanurira ari nimugoroba aza bwa mbere ubwa kabiri ubwa gatatu rubarashahuranye umukumuterina ndavuga nti nkoza amahano ntibi ntureta uwanije izemera ntinge guceka mpunje igihugu mu kugira ngo ngire ku mupaka ngo ncike stop hano hari ribu abati stop kumbe bandi isata burenge aho nkuye akarenge bahashinga kandi nuko nyuma y'iminsi 3 babarancakiye Mwami Mana, ngiza amahigwe nkumva nyakwa Perezida wa Repubulika nkuko aje agira imbabazi nkumva barandekuye dayimoni w'umusambanyi nahinduka umurokore natwika ngashanyaguza ngakongora ngahambira mu izina rya Yesu Thank you very much. Hari ikintu nshaka kwibariza butera bute mva gato reka ngire ikintu nkwisabira bute ndagira ngo nkusabe umbeshye sibyo nurangiza bute nkuko ujye ubikora undirimbire mu mucyo kandi undirimbire ubikore urumva bute Mgira utera ni bibyo nibwira Mgira utera ni bibyo nibwira Bwira umutima kunkunda njenyine Yute byambabaza waranendetse Oyaye nukuntu nje nagupofotse Yayayaya Yayayaya Asubute nje kumavi weme unsekere yu ya Bute jena nach Ayoye
akaguru ko kahenjutse nzongera kugenda ne akaboko imisongera tera mari nka 180 ni ingahe ukuguru aya ngo harahagenda minozi aya aya amanywa ijoro ngo nimbaraga sazicumbiki ariko ninge wiseza nakundi ataruri amagabo ncuka ngo ngo nje kugurisha birebe byabwenge ngo kuyango nzabona amafaranga aya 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 ngo yemisomo nyene nakundi ariko buke rimwe buke kabiri ninyira nzahangana nawe nuko nakibasha kugenda akanogera ishyiramo akanyabugabo ntebe ko igitunu nacyo wagira ngo cyatse icumbi muri njyewe ayowe izi ni ingaruka z'ibiyobyabwenge kuko iyo nza kubimenya nasimbuka imikingo ngo ndihisha abapolisi nkahita menje ku kuguru aya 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 mana unyizi rya none iryeje iryeje ubundi nzaba nigenza ibaruwa reka reka inyobeyeho ntago ari iyanjye ndebe neza ni iyanjye ka kazi maze iminsi nirukaho nakabonye ni iyanjye kanjye kubibwira mama ko ndeba se yaziritse ihene hafi y'urugo saharira ariko arahari mama mama do reba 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 nabonye akazi rebe soma ibaro yo mwana wa ubonye akazi se nawe ngiye nubwo ndembye imana ishimwe mama mama ati mwana wa igihe nzanira amazi mama ubaye iki mama mwana wa nta kibazo mfite igihe nzanira amazi mama amazi ndayazanye mama mama kutavuga mama yo mama kanumve oya oya ntabwo wamucitse mama twaruhanye niga bigoranye mama nibwo nari mbonye ubuzima ntabwo wagenda mama mama uragiye kanumve ko umutima ugitera yo mama uragiye mama mama ukuntu nize wihiringa kugira ngo nige mama nari mbonye ubuzima mama kanjye gutabaza Kennedy kuki wampemukiye bigeze ahanga witwaje uburenganzira mfiteho n'inshingano ba mama yagusigiye agiye gupfa ungira igikoresho cyawe kugeza aho utangirira imbabazi ko wari ubizi kubana n'ubwandu kuki wabikoze kandi warampemukiye cyane warampemukiye mu buzima kugera aho ntari ubwoba ukambwira ngo nimvuge ibyabaye ku buzima nzabubura ndambiwe kuba inganzwa aya mateka mabi ndambiwe kuba mbitsi ibanga ribiri nkwiriye gufata umwanzuro aho kuba ku isi unshinyagurira ari we wishe ubuzima bwanjye mfashe umwanzuro ndagiye nyigusizeho njyenyine kuba ku isi yawe Ladies and gentlemen, let's give you some information now. For the individual winners of each category, the winners will be receiving not just the glory and the honor, they will also be receiving 1 million Rwandan francs. Cash.
I'm hoping you're going to invest that into your art. And that is just the individuals. Now, there's some, it's not something big. Now, let's talk about the projects. You guys are actually smart. Now I know why you had to pitch for that amount of money. Ah, I see you. We are looking at 10 million Rwandan francs. For any group project that wins, and we're picking three winners. They are going to be using that as their seed capital to get started. So no kuvuga ngo projet eshatu nizo ziza kwegukana miliyoni 10 mbabwiza ukuri nta projet nimwe yabaye ya mbere ahubwo ize eshatu zose ziregukana ayo mafaranga birumvikana. Amazing. That is nice. The stakes are high. So let's just get right into it. We have waited long enough. We are going to first be rewarding the individual winners of each category one by one. But before we do that, I want to see which one of the judges just want to say something really quickly about the deliberation process, because I know you guys were really sweating in there and going through a lot of names. Who can give me just a word or two? Banze shimire mu izina rya yakanama nkemuramaka kuyu munsi no mu izina yakanama nkemuramaka twatangiranye uyu murimo hashize amezi turabanza gushimira abahanzi mwese turabashimiye kubwa igikorwa mwakoze. Of course, we had to look for the good ones, then the better ones, then the best. Now is the best of the best. The whole process was really so good. Byari byiza ariko nubwo tutarimo kubira byuya ariko mu byukuri indani twabiza byuya kugira ngo tumenye best of the best kuko we are picking best out of the best ariko byose byagenze neza icya mbere nuko mugomba kumenya yuko dufite impano mu Rwanda sinzi numubare nawuha ni benshi. Now this was season 1 icyo ntazi ni season 2 I don't know. Thank you. And now you know why it has taken a few more than just a couple of minutes to get our winners, because it was not easy. There were so many good things to choose from. So let's get our award ceremony kicked off. I would love to invite Ambassador Dr. Robert Masozera, Director General, Institution of National Museum of Rwanda. Ladies and gentlemen, he's going to be awarding the winner in plastic art category. Ladies and gentlemen, the winner of ArtRwanda Ubuhanzi 2018 plastic art category. The winner is Muhawenimana Maximilian. Okay, we have the next category, and you're lucky that I'm the one calling it because I won't take all day. I will let you know who the winner is because you deserve it. For the music and dance category, I would like to first invite someone to help me to give the award. Please join me on stage, Maria Johanni, traditional music superstar, to help me to give this award. It's such a great honor to get a picture with a legendary artist. Her music created history and brought a movement in this country. Ladies and gentlemen, show some love to Maria Johanna. She will be ordaining that check. We know the check will go to good use, and it is really an honor to get it from her. So, the winner is... I love it, I love it, I love it. Chaka Jean-Pierre.
Ladies and gentlemen, I would love to welcome the mayor of Kigali City, Dr. Marie Chantal Rwakazina, to help us in this moment. And we are going to be awarding the fashion category. This is another amazing category. They created, showcased, and they were all good. But who goes home with 1 million Rwandan francs? Ladies and gentlemen, the winner of ArtRwanda Ubuhanzi 2018 fashion category. Are you ready? Put your hands together for Mukamrigo Jacqueline! I would like to welcome to the stage one UN country representative, Mark Schreiner, to help me to give out this award, this heavy check that's going to be going out. Acting and drama. To be honest, this is a talent Rwanda has. There are so many great actors that I've seen, great comedians, great, it's amazing. And I've been told that for this category, there is a winner, but there's also an honorable mention. So we'll have to go back over to the judges for that one. But for now, I just want to say who the winner is. Umukchiza Anuarit. The next category is cinematography and photography. Oh, cinematography and photography. Yes. Now, we this category, order. When we were in the auditions, it was one of the most interesting category. You get someone do things done by 5 people, 10 people, and you might say they didn't do them, but they did. Oh yeah, they used Ladies what they had. And gentlemen, this is the category that needs an eye, brain, senses, all the 5 of them, you use them. It's not a simple one. Ladies and gentlemen. Oh, before we continue, I was very excited about that. Okay. Let me take this moment and welcome Murinda Bigui, Mayor, the CEO of EGA, to come and award the winner. Ladies and gentlemen, the winner of ArtRwanda Ubuhanzi 2018, Munezero Jean Chrétien! We are moving on to our final category for our individual winners, and this time it is literature. Yes. Huh. I would like to invite to the stage to help me in presenting this award, the Honorable Minister for Mineduc, Dr. Eugène Mutimura. Please come to the stage, Mani Raguha Karin. Congratulations once again to all of the winners. All of the hard work, emotions that they put into their craft, and it is paying off. Congratulations. Ladies and gentlemen, the first project that is going home with 10 million Rwandan francs was presented by Fashion Department.
Okay, our next winner of our next 10 million Rwandan franc check. This one is going to the category of cinematography and photography. Ladies and gentlemen, they met strangers and now business partners. 10 million cash, put your hands together for literature. Munyemerere tubanze dufate akanya dushimira abahanzi abahanzi bitabiriye iri rushanwa mu byiciro byose uko ari bitandatu ndetse nabaza kubona ibihembo by'imishinga yahize indi mwarakoze rero kwitwara neza no kwerekana ubuhanga nabataza kubona ibihembo namwe suko nkabaye ibigwari ahubwo nuko irushanwa ryose rigomba kugira uwa mbere mwese rero mwagaragaje impano zidasanzwe kandi muzanabikomeze ubuhanzi ni kimwe mu bikorwa twese nk'abantu dukeneye kandi tunakoresha mu buzima bwa buri munsi ibyishimo rero tugira iyo twumva dusoma tureba cyangwa se dukoresha bihangano bahanze byakwiye kujyana nuko tubafata kandi nuko tunabafasha turashimira rero ministeri zifite mu nshingano guteza imbere umuco ubuhanzi ndetse n'iterambere ry'urubyiruko muri rusange zabonye ko Imbuto Foundation ishobora kuba umufatanyabikorwa mwiza bana bacu rero niba uri umukinnyi mwiza w'inkinamico ntibikubuza kwiga ibindi ukeneye kugira ngo ube umuhanzi wuzuye kubera ko ushobora no gufatwaho urugero n'abandi bana bato nta incompatibility rero ibamo ngira ngo mwumvise umwe muri mwe ariwe Dr. Tom Close wubatse neza wize ubuganga ariko ntibyamubuza no gukurikirana izindi mpano afite turabasaba kandi ko mwakomeza gukorana n'abahanzi bagera hafi 600 bari muri iki gikorwa twagiye duhura nabo mu ntara zitandukanye twanyuzemo mubahe umwanya mu bikorwa by'ubukangurambaga hari byinshi bagikeneye kwiga mubaherekeze mubashakire uko bimenyereza n'umwuga mwese aho mukorera mukenera kwamamaza mukenera kwerekana amafoto cyangwa amashusho y'ibikorwa byanyu dutangire dutekereze uburyo bwiza twakoramo akazi kacu ka buri munsi dufatanije n'abano bana bacu bahanzi bacu rero nibyo mufite impano zitangaje twifuza ko zaguka zikagira uruhare rugaragara mu iterambere ryanyu ubwanyu ariko n'umuryango muri rusange ndumva nabivuga ntashidikanije ko mutazabura ababakunda ababumva abagira inama ariko namwe birabasaba gukorana imbaraga mukaba abanyamwuga impano mufite mu kazinoza nibyo mufite impano zitangaje dushaka ko zaguka zikagira uruhare rugaragara mu iterambere ryanyu ubwanyu ariko n'umuryango muri rusange mugerageze rero gukorera hamwe muri ibyo byiciro murimo muzamukire hamwe nibwo ijwi ryanyu rizumvikana kurushaho ubashatse ajya amenya naho yabasanga bityo urwego rw'umuco n'ubuhanzi rukarushaho gutera imbere mbifurije rero kuzagira umwaka mushya muhire wa 2019
murakoze mugire umunsi mwiza kandi mukomeze muhatubere turabizeye. Thank you to all parties involved, the judges. You know, this was a collaboration between, of course, Mini Spark, Mini Youth, Imbuto. Thank you to everyone who made it possible. And a big, big congratulations to all of the winners of the day. Let me first say congratulations to everyone. Please, yeah. Yeah. We come to the end of our journey of the first edition. But from my experience, the first edition is nowhere compared to the second edition. If you didn't win this, you should actually clap, because the second is there for you. Thank you. Abanyempano begukanye ibihembo bavuga ko bishimye ndetse bibateye imbaraga zo kurushaho gukora cyane, kandi ngo hari byinshi bigiye muri aya marushanwa ya Art Rwanda bizabafasha gukuza impano zabo. Ibihembo cyo kutwerekana uko talenta zacu ziragaragara, kandi biremeza ko ko zihari, uko umuntu arabikora akavuga ati byari byose bino bintu ushobora gusanga atari byanjye, ariko iyo uhabye igihembo itumenya ko ibyo bintu koko ari byawe. Amarushanwa ya Rwanda nabonye ari meza cyane, kuko umuntu ahura n'abantu abona bafite tala, kandi nyine iyo muhurije hamwe mugahuza ibitekerezo mukora ikintu kinini kandi kiri creative kurusha ibyo wakoreraga mu rugo nta bantu muri kumwe. Gutsinda kwanjye mbifata ko nta mukobwa wundi utabasha gutsinda cyangwa se utabasha kugira inzozi ze ngo azishyire mu bikorwa, cyane cyane wenda nk'abana bo mu cyaro, ariko nagiye nturuka mu cyaro ntibagakangwe n'abana wenda bo mu mujyi cyangwa mu bindi bihugu bagerageza amahirwe kugira ngo batsinde buzuze inzozi zabo. Ikintu cyanshimishije ni ukubona twese twitaweho kandi dufatwa kimwe, kandi ikindi kintu cyanshimishije ni uko twahawe amahugurwa agendanye n'ibyo twakoraga. Kuba nsinze kuri njye no ku rundi rubyiruko bivuze ko buri umwe ku mpano yawe ushoboye ushatse kuyibyaza umusaruro witinyutse ifite ikintu yakugezaho. Maze kwitabira amarushanwa ya Art Rwanda nugiyemo ibintu byinshi, ariko icy'ingenzi ni ukumenya gukoresha igihe baguhaye neza, icyo ni cyo kintu nyamukuru. Kuba nsinze bivuze ikintu gikomeye cyane, kuko nkunda ibintu by'ubusisi kandi nkunda no kwandika muri rusange, by'umwihariko noneho hari umuco tuzwiho cyane cyane nk'Abanyafurika wo kudasoma, wo kudakunda ibintu bihishe mu nyandiko. Rero bivuze ko ari ikintu cyiza, kuba bimbayeho nk'urubyiruko ngiye kubikangurira bagenzi banjye b'urubyiruko kandi tushabasha kugera ahantu heza. Nungutse kubana n'abantu cyane cyane abantu tutaziranye, nungutse kuba umuntu yakora igihangano cye kandi mu gihe gitoya, nanungutse kuba nabasha kwikorera umushinga nkaba nshobora kuva kubyaza impano yanjye mo akazi. Ni ibintu bindenze, birandenze cyane, sinzi uko nabivuga, kuko abo twakompitanaga nabo bararenze, bafite impano zidasanzwe. Kuba rero nje ndi uwa mbere muri bo, ntabwo nabona ukuntu mbivuga, ukuntu byandenze, byanshimishije cyane. Ibintu nungukiye muri Art Rwanda ni byinshi cyane, harimo tukiza batwigishije ukuntu igihugu cyagiye gitera imbere, batujyanye kwiga amateka. Ikindi hari ibyo twize by'imishinga bya Art Rwanda, nabyo narabihuguruye cyane, narabimenye. Ikindi kandi ni bijyanye n'ibyo mbamo bya acting. Kuba nsinze ni imbaraga mbonye zigiye gutuma isi yose imenya, cyane yuko mu minsi mamya yuko itari mikeya, mu minsi mikeya ibihangano byanjye noneho biraba bigeze hanze, Abanyarwanda babibone, Afurika ibone, isi yose muri rusange. Inzozi zibaye impamo, nasubijwe kabisa.